Saron hatai gunagwaga mutakuntu ikirihindurirwa wabaye ikikuta kindebe cyoroshye mu rukundo ncaya ndigita komeruka duhari gitana byagenze bite kugenda uhanze gutandiye akara ahubwo kancira amarenga mburira kushaya utakirishaka ese urukundo nkunda ko mbona isoko iruvu burigende kamakanda ari mwitumba mu mpeshya ho sinzicwa n'umwuma urukundo wampaga ndabona rugenda rukendera ndarembuza ntiruhindukira rurashonga ndora ruratumura ivumbi rujya bugeseri wabo w'abadasezera rurandiza ndi ntyoza rurankomeretsa rutankora ruramburira kwibwira icyo gukora ngahumuka mukunzi warumpaga kuki nsunikiriza kukwanga kandi uzi ko mu byo ntashobora icyo cyaza kumwamba urukundo ngomba si rwongenerwa urwongenerwa rumfasha kuzongwa rundusha imbaraga ndandata natembagara ndasambira ku migeri ya nyuma nzura ntabara ntararaba urukundo rwawe ni ryo funguro ry'umutima ukijuta ndubuze nasaza imburagihe ngapfa inzara inkegeta ibinyabwoya ari byo binkirigita mukunzi garuka hindukiza untugu nsanga wimpunga wo kabyara ndaribwaho ntishima hamwe wanshimiraga ngo uyaguye nkibagirwa uko nitwa hamwe wuzuzaga ibyishimo bigasendera ubu biragera mu ndiba hafi gukama ndagenda n'umutima ujojoba intimba umutima utobotse uragatsindwa birutwa no kutawugira ubutunzi ijoro n'amanywa birasa ahatuye izuba ntiriharasa aho aryamye harajandama kubera amarira adakama ayarira akayisegura kanayiyorosa mukunzi icyo taraba kugaruka ungana urukundo mpungisha rugarure nduhundagazeho ibituma rutoha sinarwirukanye narwo rwambere umuhamya sinarubaniye nabi warubaza ntirwatatse inyota ngo nduhe intonyanga ntirwatatse intimba ngo ndurushe kurira ntirwantakiye ngo ndurushe kuganya narwo ntirwamishe kubora ngo rumpishurire kunamba none urarumpungishije ngo nanjye mbibone ncike intege nkwanga ubone utore ituze ndabizi urankunda kandi nanjye nuko sinzi gati gatindi yaje gutera ukagenda ubutareba inyuma ngo ukurembera nanjye nzibagirwa isuri gusa nkwange ku mahitamo yanyuma ayo yanyuma rero sinyagira uretse no kuyagira sinyakozwa n'uwayandasa yampusha wayantamika nayaruka mwiza bitari inyuma gusa mwiza utagira icyasha mwiza ndeba nkicinya icyara tembokata amaboko ndarambura ungwe muwungire gutura erega simpatira gukundwa ndagusaba kwerurukantura ikimvuna ikimvuna ni ukuyoberwa niba uzagaruka cyangwa uzahera ikimvuna namibaza atagira intera amaso nkanuza mbwira kutakinkunda umutima ukambwira kutabikora ubwonko bututitonze ndatokora gusa ribidakira inshuti zitiva ku giti dore umuntu ni nyagasamburirarema nanjye ntumutima niwo numvira nawo numbwira kumwanga nzawukura igituza mukunzi cyandushya ni uku kwanga icyanyorohera ni ukwigarura ntarabikora ikizira ni ukwicuza ko ngukunda mbikoze nanjye nakwiyanga nkijugunyaho ntazagaruka mbikoze sinakiranuka n'umutima mbikoze kwicuza byabanguka mbikoze naturana n'agahinda narwara nkarwazwa n'intimba nkagemurirwa n'ishavu ridasiba kugemura amarira rukundo ndeba mu maso sindyarya ikinyica ngenda nicyo kinandya kindya kidatapfuna ariko kikankenya kindya busonga imbavu zikikunja nkonja riva nk'agaserebanya ryarenga ijoro nkarirara nagoheka inzozi zikambeshya zikambeshya ugaruka nabyuka nkakubura umutima wanjye urakunyishyuza nabura inyishyu ukanga ukansarana ukandya umpekenya warambirwa ukarekera nta mugayo icyo waryaga cyari urwo wampaga none ndawugabura agahinda ugasomeza amaganya nawe usaba kukwanga ukanze ibyo ntaratungura kukwanga mbigerageza kenshi ariko bikanga bikansiga ariko nunsunikiriza kubikora insibika nzayica umurizo mbe maguru yasarwaye